Soje na none ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ukuntu ushobora gukora ikintu kikanga ariko warakigerageje. Aho ngaho ni ibintu babyumvikana. Hari n'ukuntu utekereza ibintu byinshi bifite umumaro byagirira n'abandi akamaro ariko bikaguma mu mutwe, bikaguma mu bitekerezo, bikaguma mu makayi. Buri mwaka ugapanga ariko kugira ngo uzajishuke ukore cya kintu ntibigukundire. Buri uko ujishutse ugahita wumva uraboshye. Buri uko ushatse kujya guhinga umurima wawe wenda ibihingwa runaka ukumva urasa n'ubu nyine ukagira ikintu ni nk'umugozi wo gutangira. Igihe cyose uko ugiye gukora ikintu ugahita ubona ikintu kigutangira. Uko upanze ubukwe ugahita ubona ikintu kibyitambika bugapfa. Uko upanze kujya mu rugendo runaka ugahita ubona ikintu kibyitambika bigapfa. Uko upanze kujya gusaba akazi ahantu kandi ufite n'ibintu ibyo ari byo byose bisabwa byangombwa byose byujuje ugahita ubona ikintu kikwitambika. Aha ngaha rero 90% ibyo baba barabifunze kandi ibintu gahunda z'abantu bazifunga mu buryo butandukanye. Nigeze nababwira ukuntu ushobora gukoresha ingufuri ufungura ibyawe. Nigeze mbabwira ukuntu zikoreshwa mu buryo bubiri. Hari ukuyifata bitumye nyinyuramo kugira ngo uje ari ubwa mbere bimworohere yo kwirirwa ajya gushaka rinki. Nk'uko nabibabwiye hari ukuyifata ukayifungura. Noneho ugase mbega uyifata ifunze irimo ifunguzo bivuze ngo buri kintu cyawe cyose kiba gifunze. Noneho ukayifungura, wayifungura ukatura imigisha yose ushaka ku buzima bwawe uko Imana yikugeneye byose ukabifungura mu isengesho. Avuga uti wenda urushako rwanjye rufunze narufunguye uhereye none n'iteka ryose. Business zanjye zafunzwe n'umwanzi ndazifunguye uhereye none n'iteka ryose. Akazi kanjye gafunze ndagafunguye. Urugendo rwanjye rufunze ndarufunguye. Gahunda zanjye zose ku munota wa nyuma shinduka zifunze ndazifunguye uhereye none n'iteka ryose. Ntawe uzongera kumfungira ukundi gahunda. Funguye amasengesho yanjye kuko hari igihe kigera y'umwanzi yakuzengereje no gusenga ugacika intege. Funguye imigisha yanjye, funguye ibyanjye byanyazwe n'umwanzi, garuje ibyanjye. Warangiza yo ngufuri ukayifungura ukayibika ifunguye, imfunguzo ukazikuramo ukazibika. Niyo hagira undi muntu uza akayifunga, icy'ingenzi ni uko warayifunguye. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ubwa kabiri uyigura ari nshyashya, noneho ugasenga isengesho ushaka. Ukavuga uti igihe nyine uba utaziwa gufungiye ibyawe, ukavuga uti sinzi wafungiye ibyanjye, sinzi icyo dupfa, sinzi icyo mpora, ariko Mana ndakwinginze umuntu wa mbere uri bufunguriye ingufuri aze kuba afunguye, sinzongere gufungwa ukundi uhereye none n'iteka ryose. Noneho ya ngufuri nshyashya waguze ukayerekeramo ifunguzo ukagenda ukayirambika ahantu nko mu nzira ahantu bari bunyure. Noneho umuntu iyo ahanyuze akitegereza ya ngufuri nshyashya byanze bikunda agira amatsiko, hari n'uhita ayijyana iwe. Murumva ibirimo imfunguzo, nta kuntu adashobora kuyifungura. Nayifungura azaba agufunguye kuko n'ubundi ntuzuba gufunze, ntuzi n'icyo mwapfaga, ariko wa muntu nayifungura azaba agufunguye. Hari ubwo wowe ushobora kubyikorera ntibikunde kuko uwagufunze aguhozaho ijisho, ariko iyo ubigenje gutya byanze bikunze ntashobora kumenya ngo wabigenje ute. Oya, aba agufunguye by'iteka ryose. Hanyuma hano rero iyo gahunda zawe zifunze zose, murabona icyo gihingwa kiri ku iyi foto ni igihaza. Igihaza kigukorera umuti kuva ku mizi yacyo kugera ku ndabo zacyo. Ufata ibisusa bibi byo ku nzuzi z'ibihaza, niko nabyita, ni ibisusa. Warangiza ukabica ari birindwi,
ugasusuraho uko tuntu tw'inyuma duhanda kw'umweru. Kubariye imboga z'ibisusa murabizi uko bazitegura bagiye kuziteka. Murabizi iyo bazitetse ntago ziba zihanda mu kanwa. Kora kutwo tuntu turi inyuma iyo utadukuyeho uyu muti tugiye gukora akaba ari ugushyira mu mazi ugakaraba dushobora kukwangiza ku ruhu. Urasusura nk'ugiye gukaraba. Ibi ubica ari birindwi ariko abicira hasi ariko hari biri ku ruyuzi ku duti turandaranda tw'uruyuzi warangiza ugashyira mu mazi ukabikaraba mbere yo kujya kuryama. Inshuti, wa muntu ugufunga uramubona mu nzozi. Iyo usanzwe urota, iyo usanzwe utarota hari ukuntu iyo ari mu bantu bakwegereye mu bantu mugendana hari ukuntu ahinduka ugahita ubona ko hagati yawe nawe hari ikibazo ku bantu batarota. Ariko ku bantu barota uramubona mu nzozi wese uko yakabaye. Ubikaraba iminsi irindwi. Iyo ku munsi wa mbere utamubonye niyo wamubona urakomeza ukabikaraba kugeza igihe iminsi yawe uyirangiriza. Kubera ko hashobora kuba ikibazo cyo kujya ku nzuzi z'abandi ugasanga bibaye ikindi kibazo kuko inzuzi burya nazo barazicerega. Hari umuntu udashobora kwemera ko umukandagirira mu murima harimo uruyuzi. Ikimera icyo ari cyo cyose kivamo umuti abantu bakaboko kabi barakica nticyongere kuvura. Rero ni nayo mpamvu abantu bamwe na bamwe nk'abo iyo bamaze kubamenya ntashobora kwemera ko nyir'umurima umukandagirira mu murima. Kubwo ikibazo cy'uko byagorana kubibona birindwi mwumva ni 49 mu minsi irindwi ni byinshi ku ruyuzi rumara ufata dutatu ubwo nyine akabaho gukoresha 21. Nizera ko twe wenda tutaba tugoranye niyo waduca ku nzuzi zitandukanye. Hari n'igihe uzicaho ku muhanda zarimejeje. Mwakoze kubana nanjye ku nzu ibyo mbagezaho. Kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane. Imana ibarinde.